Yes, nanone ni Rodri nk'ibisanzwe kuri Rodri Entertainment. Rero nongeye gusuzana na Gueriscas aho herereye hose hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nkomeza kugenda nkwifuriza ibihe byiza wowe udahwema kudukurikirana mu biganiro byinshi cyane bya buri munsi bigiye bitandukanye. Ni umwe mu bahanzi n'abanyabigwi ku mbuga nkoranyambaga Mwitende Abdul Karim uzwi nka buri kantu cyangwa se uzwi ku mazina nyine ya buri kantu muri groupe ya buri nguni na buri kantu. Yataye muri yombi ku cyumweru tariki 20 Nyakanga umwaka wa 2025 ahitwa mu kagari ka Binunga umurenge wa Kinyinya ubwo ni Gasabo nyine bise muri rusange ni mu karere ka Gasabo. Ubwo rero nyine inkuru zajyaga hanze ko uyu yamaze gutabwa muri yombi, hari ibyo yasize, hari ibyo nyine akurikiranweho, hari ibyo bakomeze kugenda bavuga ati ese kuko azize iki, akuze iki, bese nyine ni iki azira muri rusange. Ibyo byose rero tugiye kubirebera hamwe tumenye niborana rye uburyo rihagaze n'uburyo nyine agiye kuburanamo, byose tubishyire hamwe noneho dusobanukirwe buri kantu ku kandi, bese tumenye icyo ari cyo, dusobanukirwe n'icyo aregwa muri rusange. Tudatinze, ibirego bishingiye ku kuba yatawe mu nzu, mbese nyine ni ibirego bishingiye ku kuba nyine yaratawe nyine mu nzu. Abakobwa babiri bari baraje gusanga nyine cyangwa se bari baraje aho ngaho, mbese nyine ababwira ko bagomba kumwishyura amafaranga yari yatanze ku itike na fanta bari kunyweraho kugira ngo nyine bemererwe gusohoka. Kimwe cya kabiri muri bo yagiye ajya mu cyumba kugira ngo baganire kuri content izajya kuri social media, ariko arabanga nyine, mbese arabangira. Abakobwa bahise batabaza polisi ibafunguriye, maze buri kantu afatirwa ku gikorwa cyo kubarinda kugenda akoresheje amaboko. Ibimenyetso by'icyaha byaba bishingiye ku ngingo y'151 y'itegeko no 68 2018 igenga ibyaha rusange mu gihugu cy'u Rwanda, mbese nyine ikurikirana abakoze ibyaha muri rusange. Mu guhanishwa rero iyo ngingo cyangwa se mu kuba izo ngingo nyine arizo agomba guhanishwa, hari icyo nyine yagombaga gukurikiranwaho, hari icyo bakomeza kugenda bavuga ati bakomeza kugenda bagaragaza nyine uburyo wehi ibyo yakoze bitagombaga gukorwa nyine, mbese nyine we yakoze amahano runaka, mbese bakomeza kugenda bagaragaza nyine uburyo yakoze amahano muri rusange. Inyunganizi, icya mbere ibyo akurikiranyweho gufunga abantu mu nzu batemerewe gusohoka binyuze ku ngendo z'imyitwarire igarukira mu bibi cyangwa se za ngendo nyine usanga zibinjiza mu bibi, mbese muri make. Icya kabiri, impamvu y'icyaha, yarobye ko abarebye bamusiga amafaranga yatanze ku itike ya fanta, cyakabaye ku baturage nyine, mbese nyine cyakabaye mu baturage muri rusange, aho ingingo ya 3 z'itegeko 151 68 umwaka wa 2018 iyi ngingo ivuga ku gukora icyaha cyo kubuza umuntu uburenganzira bwe bwo kugenda bishobora guhanwa n'igifungo, mbese nyine bishobora kuba byahanwa nyine n'igifungo muri rusange, mbese ukaba wafunga kubera ko ubabujije umuntu uburenganzira bwe muri rusange. Ibyo ngibyo rero tubifata nyine nko kubuza umuntu uburenganzira bwiwe, mbese bigasa nkaho uri kumwangiriza, mbese nyine uri kumukorera ibintu bibi muri rusange. Uko byifashe ubu ngubu, buri kantu yari yatawe muri yombi n'abashinzwe umutekano RIB, kandi kugeza ubu ibirego bikomeje gukurikiranwa. Umuvugizi wa RIB yasobanuye neza inkomoko y'iki kibazo mu buryo burambuye. Abakobwa babiri basuye, umwe aciye mu cyumba baraganira, abandi barafatisha
abahamagarira gusohoka nyine bamwishyuye, byahise biba impamvu yo kubafunga nyine by'agateganyo, mbese nyine abashyira mu nzu by'agateganyo. Icyo bikubwiye cyangwa se icyo byakomeje kugenda bibwira abantu benshi cyane, ari nabyo nyine bakomeje kugenda bibazaho, ari nabyo bakomeje kugenda baganiraho. Iki gikorwa cya buri kantu kigaragaza ko nta muntu n'umwe niyo yaba umunyabigwi kuri interineti uruta amategeko cyangwa se uruta nyine zimwe nyine mu ngingo zihanisha abakoze ibyaha ndetse n'abakoze andi mahano nyine. Abaturage bagirwa inama yo gukoresha uburyo bukwiye bwo gusaba no gukemura amakimbirane aho kugira ngo bafunge abandi ku ngufu cyangwa se basome nyine mu bijyanye no ku bice by'umubiri cyangwa se mu bijyanye no gufata ku ngufu muri rusange, ari niko tubyita mbese muri make. Ibi ngibi rero nyine bifatwa nk'aho ari igihano uyu musore agiye kuba yahabwa nyine. Ubu ngubu tuvugana nk'uko mwakomeje kugenda mubibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, uyu nguyu yamaze gutabwa muri yombi, mbese nyine yamaze gufungwa muri rusange. Igikurikiyeho nyine ni ugukurikiranwa, mbese nyine akanaburana, cyane cyane ko noneho byose dukomeza kujya tubibagezaho. Nkomeza no kugenda nkubwira ngo kanda subscribe kuri Road Entertainment, dore kimwe mu kimenyetso nyine kigomba gutuma tumera neza, mbese nyine tugafatanya, mbese nyine tukabasha gukora bimwe mu byatuma natwe tubasha guhura tugakora umuryango mugari wa Road Entertainment nk'ibisanzwe. Noneho tukajya tuhahura nyine turi benshi cyane, mbese nta n'ikibazo na kimwe bitwaye, nta n'icyo nyine bibangamiye kuri buri muntu. Rero ukimara kumva iyi nkuru cyangwa se ukimara kubona iyi nkuru y'uyu musore buri kantu, mbese nyine uhise wibaza ese koko ibi ngibi mu kubikora yari yabitekerejeho cyangwa se yari yabifasheho umwanzuro? Ni ibintu nyine bivugwa ko nyine rwose binatumye afungwa, mbese nyine ubu ngubu tukaba dutegereje ikibivamo, ndetse tukaba dutegereje nyine n'ikigomba kwifatirwamo nk'umwanzuro, kubera ko ubu ngubu tuvugana kuba afunzweho arafunzwe nk'ibisanzwe, ahubwo ni ugutegereza ese tukareba koko ese ko afunzwe azaburanwa ryari, cyangwa se ikimukurikiyeho ni iki bafashe nyine nk'umwanzuro, mbese muri rusange. Ibyo byose tukamenya nyine ari ibiki, tugasobanukirwa ari ibiki muri rusange, kugira ngo noneho tujye tunabagezaho ibiganiro neza, tujye tubagezaho byinshi cyane nta kabuza, nta n'icyo bidutwaye. Ibyo ngibyo rero dukomeza kujya tubihuza nyine n'ubuzima tubayeho uyu munsi, dukomeza kujya tubihuza n'uburyo bimeze, ariko nkomeza no kugenda nshimira abantu bamaze gukanda subscribe. Nawe mushyashya nyine wakanda subscribe, ahandi noneho tukajya duhora turi benshi, tukajya tuganira noneho turi benshi cyane nta kibazo. Ibyo ngibyo rero nyine nibwo bakomeza kugenda babifata nk'aho nyine ari ibintu byakozwe nyine nk'amahano, mbese ari ibintu byakozwe bidafite umurongo bigendewemo, mbese bidafite icyo bigamije, ahubwo usibye guhohotera nyine umuntu muri rusange, usibye no kuba nyine yakoze amahano asanzwe nyine muri rusange, nk'uko itegeko rikomeza kugenda ribivuga. Reka nkubwire ukomeze ugire ibihe byiza, gusa gukanda subscribe nk'ibisanzwe, ndaje dukomeze.